hello, mumeze mute, nizere ko mumeze neza, natwe tumeze neza, guys, umva ubushize, nakoze ndi njyenyine, jo ntabwo yari ahari, ariko uyu munsi umva twese twaje twabonetse. Hanyuma rero nk'ibisanzwe, aba new follower, turabasaba gukora subscribe, mugakanda no kukazogera, kugira ngo mujye mubona notification, mugihe dushyizeho cyangwa se twaproduce video, cyashya. Hanyuma rero n'abasanzwe, mukore n'abatagize bakora mukore subscribe ndetse mukande no kukazogera kugira ngo mujye muhora mubona update video. Hanyuma rero guys mumeze mute umva uyu munsi murabona ibintu ni wanene umva twabaziye sibyo Nadine ntabwo yansuhuje Nadine umeze umva meze neza ushobora ariko wikoranye wenyine umva narikoranye Tukuremo. Sibyo. Nadine, umunsi aryo bateguriye ko tuganira guys, uyu munsi ndi kwifuza ko tuganira ku bintu bijyanye n'aba ex. N'aba ex kuba umva ugifitanye communication n'umu ex wawe waba rubatse urugo cyangwa se waba uri muri yindi relationship. Zero guys, abantu benshi akunda gukomeza gukomunika n'aba ex babo ngo wende tuvuge niba barakoze breakup. Bamwe bakunda kubikora bavuga ati ntari ibi n'ubundi iyo ari umu ex ntabwo bivuze ngo abaye umwanzi wawe cyangwa se bamwe bakabyifashisha nk'intwaro ibafasha kurwanya depression yuko bari bari muri relationship ariko ikaba yabaye nyine bakaba batandukanye hanyuma rero guys uyu munsi twebwe tugiye kureba ese ni byiza kuba wakomeza gukomunikana n'umu ex wawe mu gihe uri muri yindi relationship cyangwa se mu gihe ubatse urugo rwawe cyangwa se ntago ari byiza hanyuma kaduhere twumva kuri ideas za job by'umubyeyi sibyo guys ngiye na mexingira sibyo ariko na mexingira nyine na mexingira umuntu wanjye niwe dukakundanye turabana turasazanye sibyo bavuga gusazana cyangwa turashajanye turasazanye turasazanye so Jere ukuntu mbyumva ibintu by'aba ex ntabwo umuntu mvuga ngo ibintu byo kuvugana n'umuntu mwakundanaga mugakomeza muri instant ngo ni ibintu bisanzwe ku giti cyanjye ku ruhare rwanjye ntabwo mba numva ari ibintu bisanzwe kwa sinzi nyine uburyo bwo uwo muntu mwaba mwarakundanyemo cyane ko njyewe iyo nakundanye n'umuntu nakundanaga n'umuntu cyangwa nakundanye n'umuntu tuba twarakundanaga ari uwo gusa Fite impamvu nyinshi zatumye dukundana Fite impamvu nyinshi zatumye muhitamo cyangwa akamitamo nkamwemera ati ndashaka kujya mu rukundo kereka rero ari nka wa muntu mwakundanye muri abana mutazi iyo bivaniye bijya wenda abana baba bakundana juste nko biraho dukundo nyine turaho ngo muri karitsiye wowe wenda mwakomeza mukavugana ariko uwo si uwo mutu mwese mwakundanye muri abana mukina agapira mukina uduki wa mutu mwese kaize mutubwire umuntu abari mwese ubwo bari bwa bushuti bwo mu bana uwo rero wenda murakurana mukajya muvuga twa tuntu kera mwakoraga ubu ntikiza kare twakavuganye ariko urumva ko kera ntabwo twadutanye urukundo nyine bwo kuba twahemukirana reka mbyiteguye mu cyane kuba umuntu mwakundanaga bikagera aho ngaho mugatandukana haba ari umwe wahemukiye undi kereka arimo impamvu wenda itumye urwo rukundo rwanyu rukomezanya ariko hari impamvu itumye mudakomeza gukundana mwese mukiyakira uhita ok reka tubireke naho reka tubireke ari mwebwe doke muri babiri umubano wacu tuhagarikira nga kubera iyi mpamvu runaka niho mwakomeza kuvugana ariko nk'ubu warabaye mariye nk'ubu ufite umugabo mu bana ntabwo mwamukivugana iki njye ntabwo twaba tukivugana umuntu umwe ugomba kwitamo kupa konekisiyo zose kuvugana biri kupa kuri njye rwose biri kupa duhuye mu nzira nagusuza nk'umuntu nzi rwose nta kindi nta kindi kiba kuba kiri aho ngaho ushaka kuza kunsenyera urugo
ushobora gutuma nicara nkavuga ati ko wa muntu twakundanye ameze ate, bituma niyongera nkibuka uburyo twari tumeranye. Yewe rero uvuze niko mwese ntabwo niba muri njye yitwa ngo uri umu external communication yanjye nawe tuba tugomba kugirana. Ya kuko uvuze niko uko ukomeza gukomeza uko uvugana n'umu ex wawe kandi uri muri relationship ntago binafekta relationship urimo, kubera yuko urumva nimba ari uwa mbere uzakomeza umutekereze byanga bikunda harimo some memories mba mwaragiranye nziza. Urumva nimba uri mu yindi relationship mushobora no kuba uri bwugitangira indi relationship ukabona nta nubwo biri kugenda neza nk'uko wabishakaga mbere. Ugakomeza rero usa nkaho ustikinze kuri wa ex wavuga uti wenda ashobora no kwisubiraho cyangwa bigatuma uhora muri bya bindi mwa wibukanye neza memories nziza mwabaga muri kumwe uri ugitandukana n'umu ex wawe cyangwa n'umuntu mwakundanaga mu gihe muri muri process zo kuba mutandukanye, wenda tuvuge zo kuba mwatandukana ubu uri kubona ibibi, ariko iyo mwa breaking ubu uri kwibuka utuntu twiza gusa rero nigiye muba mutakiri kumwe ntago ubu uri gutekereza ati wenda bya bibi bye uvuga uti wenda iyo ndeka gukora ibi n'ibi n'ibi. Rero uko mukomeza gukomezanya bituma utubaka relationship yawe nshyashya cyangwa se udakomeza kwita nimba ufite umugabo ngo umwiteho aho ukajya uhora n'akabi ubonye ugahita uvuga uti wa undi niwe bisi byari sawa. Urumva rero ko ukahita urukundo uri kurutokoza kurutokoresha kandi ibintu bidafite n'agaciro n'akamaro n'ikintu bimaze rega muri iyo relationship yawe cyane, kandi ikindi ibi nawe birakubabaza kuko hari nk'igihe ushobora gusanga mukivugana ariko ugasanga we nta bintu byinshi akwitezeho urukumva wowe ukaba uri ku expecting ibirenze. Rero hari n'igihe n'ubundi agukorera akantu ukumva asa nk'aho agukoshoni n'ubundi ugahora uri mu bintu byahise gusa uwo rubabara nakora ibi uyu nguyu twakundanaga yabaga ameze uku yampaga keya wowe wenda ntuvuga yabaga ntera story we ntuvuga cyangwa yavugaga make wowe uvuga cyane ugahora ugereranya ukaba ugereranya urukundo rwawe n'urwa mbere. Wenda uko kugereranya ntibyaro iyo ugereranya n'uri kugereranya n'uyu muntu agifitanye connection uhita ugenda usubirayo cyangwa utasubirayo ukanyiza amarangamutima yawe urimo muri urwo rukundo rw'ako kanya ukagihora wumva nyine wasubirayo mbese ubu umeze nk'utandaraje niko mpabwe. Hari umuntu ujya umbwira abantu bava mu mupira ni abasibanye mfite bize siporo muri kaminuza rero babona bajya muri bako ukabona bababwiye niba ari ugusifura cyangwa ari ugusifura ugasanga bahamagaye muri ntuze mace ya hano bababwiye niyo ati umungeri inama tubyananiye ati ubu rero ugiye gutandaraza nicyo kijambo nagikuye. So rero nawe waba umeze nk'uko ndafata aha ndafata aha se njye kuri uyu mbese urukundo urimo rw'ako kanya rukakubihira kubera ibitekerezo byafite byo kuba uri gutekereza umuntu wawe wa kera nukuri nongere mbabwire yuko njyewe mu ex ubwo ariko biranikora nabamenya babimenya ntacyo kuvugana se twavuganisha yerega niyo wabibona hari icyakagombye kuba gihari urihanganiye connection ukayikupa kubera yuko uko udakupa connection no kumwikuramo ni nako bikugora. Ahubwo se ibaze wundi mwatandukanye gute nyine niwe wabwiye undi kereka bihagarare umwe yahemukiye undi umwe yagize wenda tuvuge nk'umuntu uwo wanjye wenda n'urugero ugasanga ninjye na navuze ati kubera uku kuntu uteye nashoboye kumva nyine ko twakomezanya tubireke rwose tubihagarike sibyo ugasanga nacyahora hello ndi kumwandikira nawe hello noneho ibyo bintu akenshi yari wamukatiye uri kumubwira ukunda kubikora mu rwego rwo kuvuga ngo umufashe kwiyakira kumufasha kwiyakira nawe hari ukuntu ashobora no kukwera kuko asa nkaho yahindutse noneho bikakugora ko wakunya gufata unoze kujya gufata decision ngo ujye muri relationship noneho ugatanya kuvuga ati wenda naribeshye iyo mbimubwira bigatuma mu mutwe wawe harimo zagara zihora. Nimba ufashe decision uvuga ati uyu muntu ndamuretse cyane nano kuvuga ngo urabona ngo wenda muntu narashatse ngo ufite umugabo ufite umugore ngo nta kibazo ngo twavugana nubwo nawe yashatse ngo afite umugore cyangwa afite umugabo ngo nta kibazo yewe twavugana ntabwo byo bintu ari byo rwose n'abantu muvugana murabizi namwe murabizi ko atari byiza icyiza nuko mwabireka kwa
mwarireka kuko bigiye kubangiriza urukundo urimo muri aka kanya, rugiye kubangiriza umuryango wawe, ushaka kuvuga ibitekerezo byawe, utari gutekereza icy'ingenzi kijya mbere muri famiye yawe cyangwa icy'ingenzi kijya mbere mu buzima bwawe bwa buri munsi uri muri ibyo bintu byawe. Ikintu biguteza ntabwo umenya gufata umwanzuro, ubona ujagaraye uri muri ibyo. So rero ibyo bintu namwe guys mwatubwira, ndabizi neza ko uri butwumve ari uri muri relationship ufite umupartner wiwe ukivugana n'umu ex wiwe cyo ntiyo nkabifuhira yego. No nkanjye baze umbwiye ngo umva ngo ndacyavugana ngo n'umu ex muravugana ibiki, umva ngo ni ibintu biraho, umva ngo niwe umpamagaye Jesus ukitaba niwe ugwa rimwe kabiri ariko bwa gatatu nakubwira ati rero ntabwo byakunda ko dukomezanya ukifite kururukuru biba bigaragaza ko ntabwo uzi urashaka iki. Ya rero hari irenda nk'inkundo yena kubera natangiye mvuga nyine biterwa wenda n'uburyo wavuga ngo donc umuntu ntabwo abakiri umu ex nk'uko nabivugaga imbere nyitangira kuba umuntu mwarakuranye muri abana ntimuzi ibijya mbere mwamwitwa nyine ni nka kwakundi abana sinzi nimba ubizi Nadi kera ndibuka ko nigeze kuba umugeni muri karitsiye umva biba biri seriye cyane nigeze kuba umugeni ndi umwana banyandika agakanzu k'umweru bantakaho indabo mu mutwe ari ukuntu hari abana babaza utuntu ukabona badoze utuntu turimo indabo bakakwambika mu mutwe umugeni n'umukwe erega mwagiye muri biriseriye bahubakiye n'akazu. So urumva ko nk'uwo muntu rero ubuse ni umu ex ukibyo mwita umu ex ibyo ni iby'abana uwo rero wenda mwavugana mukibukiranya utuntu twa kera mukongera uko nyamugaseka ubundi relationship tuvuga ni kwa kundi uba uri muri relationship uvuga ati dufite intego iyi n'iyi ariko mukazi atandukana nyine bitewe n'impamvu runaka izo ntego mutazigeze hari habundi hari relationship ari iz'abana ngo primary ngo ya ntabwo tuvuze ko bidashobora no gukura ngo iki ariko icyo gihe kame ni gake ubundi kenshi biba ari bya bindi by'abana. Ya rero ni ibyo ngibyo nigeze kera aze muraseka no bapfa kera niga primary primary nigaga P3 ni matari P4 nakunze umusore w'abandi rero reke mbasete nta byazi ntabwo yigeze abimenya uwo muntu nyine urumva dokukira abana nta byazi n'ubungu n'isaha ariko ari ukuntu twigaga guhera P4 twigaga mu gitondo tukagaruka nimugoroba umwana wo muri P3 wivuga ati mbana nzagera mu wa kane ryari nanjye niga nta ngaruke njye kurya nongere ngaruke kuko bo bigaga mu gitondo ejo kuzanga mu kigoroba gutyo bivanze ariko guhera P4 bo umuntu nyine yigaga mu gitondo agataha saa sita hanyuma akaza kugaruka rero urumva habaga ari kuzuba nzana amazi tukajya tugendana amazi yo kunywa urumva noneho nzana amazi ku ishuri tugeze mu masangahe sinzi ibyo ntigutekereza ujye kwita ukurikiza byanjye ntibizi niyo navuze ejo mbese ngo nzana amazi nuko abanyeshuri bakansaba waduhaye amazi ntabima ndakomeza mbanya afite umwana umwe twiganaga ntamwikundiraga nabonaga ari keza ariko yarafite akabazo nyine k'ijisho rimwe rimeze ukuntu arangije we anyatse amazi ndayamuha yose tinyamari wowe ibyo nyine nizango ndazabana twavuga ruba nk'ubu duhuye n'uwo muntu we twabisubiramo ariko ntagazi ko namukunze uwo ngo mushobora no gukomeza no kuvuga tukavugana ya ni nk'ibyo rero rero urumva nk'iyo sitari ibyo yatubwiraga ni
za story zo muvugana ziraho tavuga ngo bifite ikiyo urumva nta ntego ubana mukunze ntabyo mwaganiriye ibintu nk'ibyo rero guys ndabizi ko araba ari buvuga ati kuvugana na ex wawe nta kintu bitwaye ibiki n'ibiki umva mujye muri comment best afite side yiwe kandi gutange na my ideas niyo mpamvu nyine umva twiganirire ahubwo turaganira mwe munyuze muri comment tange comment mutibagiye gukora subscribe like ndetse na comment no turabakunda cyane cyane koko yabini tubakunda ego tubakunda turabakunda mwa